Ninjire sivayo. Ese papa, none ukunjyana hehe? Ngwino yewe. Nese ko wambujije kujya ku Ariko vayo. Se papa, ngaho Vayo. ujya unyumvira pe. Ceceka, ndakwiyamye, icara aho Nese ngaho. papa, ngiye banza umbwire ibintu uzanye gukwanga, wambujije ko uyu munsi ndajya Amahame, ku ishuri. ziba. Ntabwo Ntubura- nceceka, ndaceceka si. Ay, wa mukobwa, reka nkubwire. Banza umbwire ikintu uje Nimba gukora gahunda aha ihari, ngaha. Fasha uceceke, ibindi urabimenya, sibyo? Ndabimenye. Ntabwo njya kukurura nose ntuzanye mu mahwa. Nyine ntabwo nzanye mu mahwa, ndabyumva. Mbwira ibintu nzanyemo byatumye umbuza kujya ku ishuri uyu Nyine munsi. Red. Papa, rekera kurya ibyo bintu, ubanza unsaba wakoze uko uyu munsi bari bafite quiz. Ziba, urabimenya. Nese ninziba biragenda? Papa, banza umbwire, wundi hano ni kwandi. Iki kirimarimara. Nese unzanye gukora iki mbyewe ko ntagiye ku Nose ishuri? ntumperekeje, hari ikindi gihari. Ngaho nyumvira, kuguherekeza se nibyo byatumye njyewe mbwira ngo ninjye ku ishuri ngo Mama- mfite ibintu by'inyungu ujemo, inyungu irimo aha ngaha unzanye? Mama, aho bariyo. Aha se ni Nyamwe muri aho. Mzee wisuza se nawe rutica umugambi. Bite? Ni byiza. Makuru kimwe. Ni sawa. Ari yose. Boss arimo, ahubwo na ibintu ni neza wabitekerejeho. Yego. Mubwire waze twivugane. Yego. Ko waceceka, wabaye iki ako kakantura? Ikihe kibazo? Muze. Komere. Amakuru? Amakuru. Yego. Akomeye? Yego. Ni wowe mababa yari yambwiye bari mwavuganyeho ubushize? Ni njyewe. Mbe yicaye hano, ndumva naniwe. None se ufashe umwanzuro se? Yego, ko ni ntakuka rwose. Uriteguye? Yego, ko nta gisibya, naje nje. Twaje rwose, twabukereye. Umva, nariteguye, nta kintu ntiteguye. Kubibona. Sorry, urambabarira. Urambabarira. Neza neza, warabyemeye, warasomye neza? Ego, ko ni impamvu pe. Koko? Bo amabwiriza twaragumvishije, twumva igisabwa n'igikenewe n'icyatangwa n'icyakurikizwa. Ibyo byose rero umuntu aba yaricaye akabiyungurura, akabishyira ku munzani, ubwo ikivuyemo ni uku nguku nje. Ibintu byacu rero ntabwo Tubuze ariko butuje. ntabwo bijya bisubira inyuma. Yego. Iyo twagiranye amasezerano twayagiranye. Ibirumvikana rwose, niga natwe nose ko natwe muba mwaduha ubusobanuro bwose buhagije, umuntu yabyanga ashingiye kuki? Ubwo utabishaka ntakwirwa araje. Ubwo rero kuba niyemeje nkabanje, nta kibazo rwose. Iyo ndeba Hano hano hari kotsa, umfashije igoye rwose. Nje ndaje, nje niteguye pe. Ndi kubona watutubikanye. Wagira ngo muturutse Tuvuye kure ntebejema. Nese papa, wambwiye ni ibiki ibintu? Ariko ufite ikihe kibazo kwihirisha nora watuze, ibindi kurabimenya. Baba, baba. Ende? Enda hano. Nese papa, kuri gukuramo ipantaro yawe nyuma imanuye, nese ibi ni Inyuma iramanuye se? Nyine. Nzamurira se. Nese wajya wambara ubundi ibintu bigukwiriye. Nese kuri kumfunga mu buzutu? Dore funga gake, funga buhoro. Ngaho nyine. Si sawa se? Muze. Use Twaje rwose mijogote. Ahantu hose umeze neza, umeze neza. Ndi urwembe. Okay, noneho Nsenze ikibazo cy'ikiyoka. Banza urebe tuno tuntu, banza urebe utu tuntu, ninurangiza numara kutureba neza Tuntu? ubwo Papa, wandetse. Utuye tuntu, umfashe iryo gote. Hano harimo kontara, ubwo tugiye kugirana amasezerano. Ko ntatake? Kontara, amasezerano Ko ntwari ya hehe? Amasezerano njye nawe. Yego. Ubwo urabanza usome neza. Ego, bikira rwari simwe nasome. Yewe, nigisha rabiya, ndi kubona somere. Yego umusaza, ngo ntukireba. Ariko n'ubundi ni bya bindi n'ubundi twari twa Ariko mperuka muri kuvuga ngo hasigaye iki? Sinyatire. Si Nta ugusinya sinyatire yari isigaye gusa. Yego. Bo akira noneho. Yego. Nje aka n'agakaramu, reka nje ndebe akantu hano. Nje rebe. Papa, wampaye nkasoma, fata urukoki rwawe. Tona ariko mumfashije kwa kunana amaceri tona. Hajya ndasinya ubwo sitasinye twembi. Yego, numvise. Ese pa, ndasinye ngewe ibintu ntazi. Ngo gwiki unani? Ni papa ugiye kunyandikiraho. Mva mwana. Nawe Fasha. wasoje? Fasha gutera Papa, icinkumwe. ngiye ko Sha ntarasinya. fasha icinkumwe, sinya. Oya, ariko uzanansinya sha, batazansuzugura unama. Papa, kunyica. Ariko se boss? Uramugamba bari. Oya, nta kibazo, icyo twashakaga ni Bibaye sinya yawe. nk'urushwanyutse kubera gusinya uretse n'ubu. Yego. Ngewe Boss. nsinye hehe? Boss wanjye. Buretse mbese yambwiye ko wese sakwiye gusinya. Pa. Oya, umva se. Wabishoje se? Reka duhe n'umukobwa we, nawe ndasinya ko wemeye ko Byarangiye. gahunda igiye kubera nta Byarangiye kibazo. we, byarangiye. Reka ndebe. Wari ubifashe se ubihawe nani ndarata? Ubwo ngubwo. Saza se. Dusomere neza, hagarara hano imbere udusomere neza umuntu ngiye gukomezanya mu nzu nyine. Gukomezanya. Soma ibintu neza. Ese ko mufite umuhoro? Wumve gahunda. Utashyize mu bugi buzima. Kandi Okay, rwose. Ndabona byose rero babisinye, ubwo ushatse wahita utangira. Nari ndi kuvugana na wa mugabo w'ejo. Umva, nizere ko urabikora neza. Oya, Umukiriya, uyu Arega mukiriya. nyine ubushize yari ikennye ari guhaha arababaye, ubwo bisaba ngo habe harimo ubugi hatari tugira ikibazo. Cyaze neza. Mababa. Ubwo rero nizere ko urabikurikirana neza. Papa, ushaka kuntera? None se nsomera izina neza numve ngo. Bo, ndabona izina ry'umuntu ugiye kujyana, ndabona bijyo bijya bwirwari niwe. Yego. Tugende. Nyine mbaze. Si bwo usezeye umukobwa wawe bishobora kudacamo ko uri busohoke amahoro. Ngo gwiki? Injire nyine, ndaje. Tugende. Ndaje, injire. Ubwo reka nze gato. Zana na babasi. Action. Tugende muze, tugende. Tuje hehe? Ngwino tugende. Ahagana heza? Hano mu nzu. Mu nzu si gukora iki? Buriya hari ikintu nagukundiye. Iki? Ibintu wabisinye neza amahoro, tugomba no kugenda mu mahoro. Mbese mu mahoro gute? Mu mahoro gute se? Ntabwo uzi ko wasinye ko tugomba kugukuramo impyiko? Ese nibyo nabisinye? Uyu n'umuhoro ugiye Oya. gukuramo nabi wawe. Wa mugabo, reba neza ahantu hasinye saho uyu mukobwa. Si wambwiye ko wasinye warebye se? Ngo mbese iyo unsobanurira ko ari njyewe? Oya da, nta ntiko natanga, have. Ibi bintu byacu ntabwo bijya bisubira inyuma bijemo. Oya, n'uyu mukobwa reba neza niwe urazitanga. Ngewe ntange? Ntabwo notse. Twebwe turakurikiza ibyo tubibona hano. Nawe rero wampaye ibintu byanditse. Ceceka aho ngaho. Soma wumve ariko. Ngewe ndi umugabo wo kubihamya, papa, ko wowe utanga impyiko. Oya. Mababa. Mwabagabo namwe mwanditse ibintu bitari kiba, ndatanga impyiko sinshaje, nzaniye umukobwa kugira we abe ari we untangira. Iyi nyandiko wasinye niyo igaragaza ko wiyemereye ko ugomba gutanga ikigo. Oya, impyiko y'uyu musaza ngene nayo nshaka. Niyo nshaka. Oya, mufatire uyu mukobwa. Mbabarira. Wakinwe, niyo mpamvu Zana. nkuzanye. Nawe wabwibyushemo. Ndakuzanye. Genda wabisinye. Nyine ntangira impyiko. Jamo. Iki kintu Bagutware, bagutware. None udufaranga tw'abandi nariye. Mababa. Suri kwigira make. None biragenda gute? Twarema imbere. Njye se ngewe birandeba? Reka ndacyari ubwo bagutwaye ibere, tanga impyiko. Jyana wowe ushaje nese si yagukamura yampa wuko. Njye se? Ubwo njyewe wagucyarije ntarererere. Umukiriya kumpamagara. Oya. Umukiriya Humura. kumpamagara. Njyewe ndakora akazi, si akazi wampaye. Umvase rero, murambabare, nabyumvishe nabi, nasinye ibyo ntazi kubera kutamenya gusoma. Ubwo rero nta Cyangwa kibazo. nzimukuriremo. Kumbe pa, niyo mpamvu wambujije kujya ku ishuri. None ndi kugira ngo tuze untangire impyiko. Batanga izanjye akurikunda ko kugenda bazigutanga, bazigutwara. Njye se ndakubwiye ngo Kubisinyira. Unajya kugira ute? Warangije kubisinyira. Ntabwo si ibi ngibi ni ibi cyave shawe wikanga abana nase njyane murajya kumbaga ku bintu ntazi neza. Baba bakora akazi nako. Ukora akahe kazi? Njyewe. Ukora akahe kazi? Nakwikorera njyewe. Njyewe unyikora mu biki? Mufate uwo mukobwa, mufate uwo mukobwa ariko. Jyana.